Mwana, none se wowe ntabwo ujya usoma kuri iyi cupa ra? Ndebaho gake gake. Se ko mutantumara? Uretse tubaye na kano kantu ariko rwose. Oya, ariko se ko muri na benshi, dore n'uyu nguyu mwamwimye ubusa, ubwo ngubwo urumva mutantuma n'akandi. Nawe mukecuru n'umukecuru wacu, reka. Reka. Ndabona no ku katabi. Kabanze ndome kagatabi. Oya, ariko mwanantuma buriya mujya no kubazanira n'akandi, ko mbona se mwifite. Ah, byarakaze ntabwo. Uzi ko korona yateye? Korona se ifite ikimana? Mama, mukecuru wanjye, fata itu, soma se. Oya, soma, soma cyane, ntabwo ibyo ni ibintu. Soma, soma, soma rusongo. Nkurizaho, nkurizaho. Zimya, ariko nawe ntabwo uri uwa kera bitewe. Se gusubize kunkurizaho ngo nisomere. Mada, tuzana akandi gacupa duhere urongo rwanjye ko dusangira, wenda cyangwa ko tumutera kure. Tuzanira kandi kaga icyaka kiba cyabaye. Mwese wanze gusangira nabo. Oya. Ah, nakazanye. Ariko ubanza usome bya kinyarwanda ugatanga zo kutabanje. Rega we, nicyo ngicyo ngukundira rwose, wagira ngo wamenye ko n'inyota iba yanyishe. Wowe ukora mu bigega ngo ufite. Ntabwo wajya umbabarira wowe nyiramarigarita rwose, ubu wajya umbabarira ubu ahangaha mba nicaye ahangaha izuba ryanyishe kuki? Se mwabakecuru. Sinda nasoma. Mwabakecuru be, silayi muratunganira ibintu by'inzoga se, muba mwumva kweri? Baceceka, amajwi agende neza mu gace. Mpereza nicira icyaka. Nawe mujye mugerageza soma, soma. Icyaka kiba Nasembuye rero. Kameze neza kano kaba. Ese ubundi muturutse he mwese, ko numva mundusha icyaka, ko noneho narumiwe? Iri zuba uri kuribona? Iri zuba uri kuribona? Ase nawe waha nk'iryo urimo kuvuga nawe duturanye. Oh, icyaka kiba kiri aho. Ngemvuye no guhinga, ntabwo mubira icyaka cyangwa utebo muri mato. Ako se noneho nawe widutumurira ivumbi. Ariko ndamureke ndikora ushyire mu kabari, mujye muri kanomo nose. Oya, oya rwose, jya wubaha inzoga yacu udatokoreza inzoga. Ntacyo, dusome rusongo. Ndarongera ngo uretse akanyota ubuhinge buba bwakumereye Akira nabi. nawe. Ariko mumenye ishyiramo muguramo indi mwabakecuru, ariko nawe ndabona Umugabo wawe aravuga ngo ugiye mu Kuducurira inzoga, izi zose si inzoga z'impano icyo. Wamuretse se, wamuretse by'abavuga Mujye munywa wowe bukeya. uvuye guhinga. Wowe icyaka, iyo bavuze icyaka wumva icyano harimo inzoga, ntugire ikibazo. Ese akaba hano barara ari mu gitariro, hano baratara. Watumye inzoga urayibura, inywa baguhe. Muze akira. Uretse wazikiraho akatabi kanjye, uretse gato gato cyane. Ariko rero n'iryo tabi murigabanye, mujye mumenya ko mwicaranye natwe tutari. Mujye mumenya ko dushaje. Abantu bakuze banywa akanywa Oya, itabi se. Ariko Mwebwe gatuma. wowe muraza uzasaza unywa itabi ugira iki, ubundi uzanapfa vuba. Mbona kanashije mu nta tubiri tucuruza. Eh, tubiribye, oya. Yesu. Oya. Ntacyo, reka nkabike, ubwo ndi bukanywere mu rugo ndyamye, nta kibazo. Ako abasaza niko tubika agatabi. Akira inywere rwose kandi ubihorere. Ese musa, ko atajya uvuga wowe? Ndavuga iki ko wanyumye ku nzoga saa tatu? Akira. Nirera. Wakabyara wakira. Kagira inka, kagira inka, wumva ureba. Soma neza. Ego, ndebera n'uyu nguyu nawe arahageze. Zengurutse isibo Ko yose muze. bashaka ndabona. Isibo. Kamari. Oui. Kandi wabwiwe nande kandi? Rwose meze neza. Ubu se wabagaye cyakoze nawe akira ica akanyota. Oya, reka mbanze We. banywe kameshi nshyireho agatabi. Eh, Kariya kwa Mutobo ndabona ari bafite akantu comeka aho ngaho pe, ariko wowe nawe. Hano byanze niza kabiriti. Oya. Kabwite. Niza kabiriti bana. Kashyizemo muse, nawe ntukaze kugorana hano, byashyizwe nawe nakabitse, bukabitse ntacyo, turakanywera baguhe ku kayo gusomeho rikumva. Nabanza nywa. Cyane mume nica akanyota. Banza ica akanyota. Kamere kuri. Oya, icara, icara. Akira mukeke. Akira. Ako si icara wowe, icara nawe dore ugira ikintu uvuga. Uri Ariko muze araguhirika nkuko wagira ngo ni akababi bari guhirika nta n'isoni. Reka uyu nguyu ni umukire, reba ibi. Ariko aba yambaye yambaye nguno musaza n'abafashe amakaruvati. Ese yari ari kuva Ubundi se wambaye amasaha. Mbona warimbye uvuye Hano hirya gatonya. Wambaye neza rwose wagira ngo uvuye gusaba. Ariko gasipa ko njyewe ubwanjye amafaranga nshobora kubagurira hano mwese mugasinda mugataha mukanywa. Ahubwo ibyo ngibyo. Ahubwo wowe uri no kuvuga n'ijambo, ahubwo dore guramo kandi dore ako ngako gashizemo. Njyewe mbemeza kaka. Katwemeze dore gashizemo tugurire. Muzehe Manyanga rwose, Muzehe Manya bikore. Akusha ndabona kanashizemo. Bazanira kandi rwose wowe urimo kuvuga ijambo n'abandi kera hose bundi wari wagiye. Icyaka cyanyisha aba bantu bari hano nta kugura nta iki bundi niwe nawe nabuze. Ariko nawe urasereza mukecuru. Ariko se agiye kugurira muceceka agiye. Ariko wenda iyo baniganirira ariko nawe ntukajye ukabya nk'izo nkuru zose ko. Rwose Muzehe Manya makuru y'iminsi ko wari warabuze ntabwo ari ukugera kwa aka gasima kumwe kw'abasore ba kera ngo agasima. Reka tubigire iby'abasaza. Bashaka amafaranga none se naza hano ko mbizi ubugune bwawe ufite imirimo mufuka. Yarakize sinari ariko njyewe ahangaha wowe nawe muri kumwe. Mbese uravuga ko abantu mu kabari bose wowe wabagurira inzoga. Dore umucuruzi yayizanye. Icyo banza usomesha. Yayizanye reka mbanze nkwe. Mbanze nkwe wagira ngo yabamenye ko icyaka kigiye. Kubona inzoga wayishereranye. Cyane rwose akira. Uzi ko icyaka cyari kigeze kure. Ikaruvati nayo ubwayo. Amakaruvati yawe ubundi wowe ariko mume naho ngaho banze numva kimwe mwenyine. Banze reba Muzehe Manya ukuntu yambaye wowe wabifashe ukabizingazi gusa ubundi uzi kwambara ikaruvati. Ngiye kuyambara gutya nuko mba ndi umusirimu w'umuzehe. Muzehe Manyanga se ari umukire. Ariko shaka ne izi nzoga ni zimwe. Wiki? Izi nzoga ni zimwe. Viruye. None se ntabwo ari zimwe gute? Byumvisha gute? Urumva itandukaniro. Kubanza urebe n'icupa ririmo ibyo mutanyobya. Ako se ubundi wanyweye ibyo byose si inzoga ubundi urimo uravuga ngo akemeye iyi ngiyi niyo nayimeye. Ino yacitse amazi ni iya kare. Kuri musaza afite amayeri. Urafata inzoga ukongera ukabwira. Itondera nyitonde. Okay rero Nikorose umucuruzi we ko kumaza agasogongera ku nzoga. Oya munyishyure ubu. Yereka mbanze mbemeze. Mumereze amafaranga. Ajya nanga sha. Nange ngomba kukwishaka. Ego komana harya sinzi ibara zose. Amafaranga zibare mucuruzi. Twafashe kare n'irindi. Oya byose hamwe 2500. Ntago ari menshi 2500. Umukire nkawe. Nayishure ndabona amaherezo amafaranga. Kwa Muzehe Manyanga na amafaranga. Ubundi amafaranga gasi cyabuze. Amafaranga kubona uyashaka nkuko wagira ngo ntayugira. Oya ni 2500 yonyine uyu musaza ni umukire. Kwa umukire. Reba ukuntu aba yambaye. Oya kwa Muzehe Manyanga ntabwo yabura amafaranga. Ni Muzehe Manyanga biranumvikana izina afite byonyine. Ari kwisoko umva reka mbanze mbabwire uzi ko amafaranga nyabagira ku meza sha. Uyibagira ku meza ntabwo ari ya mitwe yanyu muza muteka abantu muvuga ngo munyanganiye gatonya. Oya Muzehe Manya ibyo ntabwo byumva bicara hasi nizi icenga ryawe gatonya sha. Icenga ryawe gatonya nsimbuke nzana amafaranga uyazane rimwe urumva uzanire rimwe kugira ngo tunywe. Oya uyazana amafaranga dore ikarege munyanganiye gatonya uranije. Oya tuzane amafaranga. Yego sha urakoze sha. Ndaje bagutegereje banguke ubanguke abangura cyatuba dufasha kandi. Oya rwose ko Muzehe Manya twe dufashe n'akandi se. Oya rwose ko Muzehe Manya twe dufashe n'akandi se. Ndahaburi heranaye. Ndaje ariko ndahaburi ariko kuba Uhagaze. Kakapa karavuga ngo iki? Karavuga ngo iki? Ntabwo uzi gusoma? Itangazo riragurishwa. Itangazo nyine. Ushaka mangahe? Ufite amafaranga angahe wowe? Ni njye ugura cyane wowe ugura. Ubona mangahe? 60,000 aho ngaho. 60,000 ipine ryashizeho bana ngo 60. Akubuwe ntubuzaga amagara ahantu ageze. Urama ngahe ngo dukore ibintu vuba vuba tuvane ikibazo mu nzu. Wowe hirya ufite fagitire. Wowe fagitire niyo ugura uragura igare. Ndagura igare. Ako byose biba bikenewe. Oya ntabwo fagitire. Wowe ugura igare cyangwa ndagukubita 30,000. 30? 30 kuri mukesha. Oya ntayo ngarebe ipine ryarashize. Nyirizina nta birenge. Igare ni kadere. Ni kadere ndabyumva ariko igare ryawe ntago ari rizima. Ngira amafaranga rero. 3,500 nibo yafata mbwira. 40, 40. Oya 3,500. 3,500 mbwira ngiye nkwishyura. Ishyura amafaranga gishyura. Ishyura amafaranga. Ufite momo? Ibyo byarangiye nikureho urishyura? Gikureho byarangiye. Ufite mobile money ngo mbareho nkoherereza? Mobile money ni bikije. Mana yanjye. Ibintu bigezweho ntabyo uzi. Ngo wohereze sha. Gira vuba. Ushaka kunyishyura kuri phone sha? Kuri phone rwose mbwira nimero zawe gira vuba vuba. Bikore vuba vuba. *182. Yego. Komeza. Ndambwira nimero. 078 sha. 0. 82. 67. Sawa. 48. Amazina ni aya ngaya? Ni aya sha. Nizere yuko message wayibonye. Message reka turebe uretse gatonya. Reba ko wayibonye bana. Ndabona byakundisha. Kandi niba ryibwa uransobanurira neza. Byakunze rwose akira. Sawa. Ibyo se bwibwe nande sha. Niwe wagibwe. Okay. Tuzahuza. Niwe wagibwe sha. Tuzahuza. Niwe wagibwe sha. Okay. Niwe wagibwe. Nyaga sipari we baranyibye. Munyaga sipari we. Munabare. Baranyibye igare ryanyu. Baranyibye. Ujye kureba we, ujye kureba. Amasoko mwese. Baranyibye. Baranyibye igare. Aho nahise nawe uragiye. Ndagiye. Yesu mwami sijo. Gasipa. Mana yanjye uragunga. Haguruka ariko ako se wowe uba wananyweye umva natwe tugenda bigenze bite se hari. Umva tugende urumva induru irimo iravuga nawe. Baranyibye igare. Umusore yarangije igare barakwibye none nguriya ariya se ko nta yaragiye bigeze twaze twumve ariko uri kumubona hariya simbuka ari imbere urebe ngwino turebe mana yaje ye aragiye da turapfa ye nana daryo gare sha daryo gare Turiya murezi n'utundi Menya warigurishije kandi umusaza amafaranga yanjye amafaranga buri bwose da ntabwo warigurishije igare.